santura eh ndacyakubaza eh se ko iri kuvuga ngo ubukungu bwazamutse hanzabikaba byatuyobeye dore nta n'imyaka itatu ishize kiro kibirayi cyaguraga 150 none ubu ngubu kigeze kuri 240 ese ubwo bijya nizamuka ry'ubukungu izamuka ry'ubukungu nye none cyo gihaye mvuga ngaho aya bari muse ntuyaze usije ejo bundi president wa republika yagize gutya akongeraho make bundi n'ibyari byaratuyabe ubwo rero abanyamujyi buryo mwikundamo bashaka ngo bakuzamurira umushahara ari ku muhinzi akomeze yakira amafaranga imyaka 10 ishire ari igiciro kimwe buryo rero kugira ngo ubukungu buzamuke kuri twese nuko hari icyo ubona n'umuhinzi akakibona igiciro nikizamuka kibicuruzwa biba bivuze yuko nawe hari icyo yabonaga umwaka ushize kiyongereho muri uyu mwaka cyangwa cyabonaga mu myaka 3 kiyongereho ntabwo agomba kuguma uko yarameze imyaka 3 kandi wewe barazamuye niyo mpamvu perezida yagutekereje kuzamura umushahara naye tekereza ku muhinzi wemere ko igiciro kizamuka aho gato ya kugira ngo mwese muzamukire n'umukungu.